ya mirambo y'abasirikari b'ingabo za Afurika y'Epfo ibyo kugera kuri buriya butaka bibaye agaterera nzamba. Ibi ngibi buri muntu wese uri kumva aya makuru ari guhita bihuza no kuba igihugu cya Afurika y'Epfo cyarakomeje gukubita agatoki kandi guhegera u Rwanda no kuvuga nabi u Rwanda, ingabo z'u Rwanda, kuvuga neza yuko bazagirira nabi u Rwanda n'ibindi bitandukanye. Benshi bakomeje kugaruka kuri izi nkuru bagira bati uwagambaniye u Rwanda wese nuko bigenda. Sinzi niba koko ubingibi byaba haraho bihuriye nuko kuri gahunda yo gushyikiriza imirambo abasirikari b'Afurika y'Epfo imaze guhinduka. Byakomeje kuzamo kidobya aba basirikari bari ku butaka bwa Uganda n'abasirikari ariko batagihumeka umwuka w'abazima. Uti bigenze gute? Perezida w'igihugu cya Afurika y'Epfo nawe ubwe akomeje kugwa mu kangaratete, ari kuzutaguzwa nk'uko bazutaguza abandi basivili, acishwa hana hariya mu bisobanuro abazwa, ariko bimwe na bimwe akabura icyerenzeho cyangwa se akabura icyo avuga mu gihe abajijwe. Ngo ikaze mu makuru yacu y'aka kanya. Muhozi ntabwo yigiza ry'indimi yagaragaje yuko ari ku ruhande rwa Perezida Paul Kagame ku bisubizo yashubije umunyamakuru wa Jeune Afrique ubwo yabazwaga niba ashyigikiye gahunda ya M23 yo gusezerera ubutegetsi bwa mwene Etienne Tshisekedi, ubwo ni Felix Tshisekedi Chilombo. Ni ukuvuga ngo mu karere k'ibiyaga bigari byanga byakunda ntibiri bwandikwe ngo bishyirwe mu nyandiko, ariko ibice byamaze kugabanya cyangwa se gucikamo kabiri. Buri bamwe bagaragaje uruhande bahiririyeho ku buryo bugaragara. Bamwe bashyigikiye gahunda y'amahoro mu karere k'ibiyaga bigari, abandi bashyigikiye intambara kandi bavuga yuko bazayirwana kugera ku munota wa nyuma. Cyakora harimo ibintu byakomeje gutungura abantu ndetse no gutangaza abantu. Abashyigikiye intambara kandi bavuga yuko barayirwana nibo byagaragaye yuko batayishoboye, baratsindwa uruhenu umunsi ku wundi, baritabaza abatabaye nabo bagakubitanwa nabo, ibintu bigakomeza ko nguko. None ibyo mu karere k'ibiyaga bigari biri kwerekeza he? Ngo haye ikaze makuru yacu kuri aya manwa. Turahera Kampala muri Uganda. Twese twari tuzi neza yuko ku munsi w'ejo ku itariki ya 11 ni umunsi watambutse byanga bikunda, ingabo za Afurika y'Epfo zagombaga kuba zamanutse zageze ku butaka bwo kwa Cyril Ramaphosa cyangwa se Cyril Ramaphosa, ariko kugeza magingo ya ubu ngubu byanze. Turinze tugira ku itariki ya 13 nta kiragerwaho. Noneho ibintu ngo byanahindutse kurushaho, aho ababyeyi baba bana bo muri Afurika y'Epfo amarira ngo yabaye yose nyuma yo kumva yuko abana babo bapfuye, ariko kubakuzaho imitwe y'intoki cyangwa se kongera kubareba bwanyuma ngo basezereho, ibintu ntabwo bigishobotse. Baje mu nyungu z'abategetsi b'Afurika y'Epfo, ariko nyamara inyungu ngo ntizatashye, n'imibiri y'abana babo nayo ntiyatashye. Mbahaye ikaze. Reka dutangire gutya. Igisirikare cya Afurika y'Epfo cyatangaje yuko gahunda yo gushyikiriza imiryango abasirikare bagera kuri 14 bapfiriye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yahindutse, bitewe nuko perezida w'icyo gihugu Cyril Ramaphosa cyangwa se Cyril Ramaphosa ari bwitabe inteko ishinga amategeko agasobanura icyajyanye izo ngabo mu ntara hariya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku butaka budakomoka ku butaka bwa Afurika y'Epfo. Ubu noneho mbafitiye amakuru meza ku bantu mwifuza